Man, twiruke. Rurimo Satani. Twiruke, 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 twiruke. Rimwe, kabiri, gatatu. Urashize none. Kasongo yeye. Mwaramutse neza mwese. Nizere ko karyarwo mpereye kuri wowe nta munwa nk'uwushize mwongeye kugarura hano. Ako muyobo waziba kaziba indiba y'innyo. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Ariko nk'izi mbwebwe ubu aka kanya mwebwe muze mutangira kubwejagura. Ntabwo turi kubwejagura, turi kuvuga nawe wifata ugatangira kunyiha aribwo dutangira inama. Urumva nta soni? Karyasi, karyasi, karyarwo, karya mu kanwa kawe, ndakwiyamye muyobo. Urimo Satani. Kiya misazi guca amazuru wowe se utari kubwejagura urimo urakora. Ngo nk'akagabo ngo nikaryarwo kagiye kazi twahize injabazo. Tetezayo. Bajye pabidira. Warwakiwe nawe uza kunsiga izo nda zawe imbere se nyine nagushonda cyane, nagushonda ukajya umenyera wa mbwa we. Wamushonda se wamushobora? Noneho nazizane se nyine, nazizane. Tubaha umuyobozi, mbabarira ubahe rugari. Ariko reka nkubaze karya, wambabariye ukabwira uyu muhirimbiri ukaziba, niba udashaka kugorwa ujya kumubajishiriza isanduku. Mukamfashe, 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 nkwereke kuko rwose akakarindagiye ahura n'icyago sha ako karya aka kagabo kanyweye uruhe rumuri umwe ucuruza ariko uba wahinze gahingisha igiti, gahingisha amenyo, dore kameze nk'amasuka warwevu. Ako wa mugabo wagerageje ukangabanya nk'umuntu. Njyewe ntabwo ndi uyu mugabo twakiburungusha tugahera mu gitondo turwana, tukarwana icyumweru cyose n'ukwezi kukarinda gushira, ku buryo noheli twayirya turimo kurwana. Ariko mwabugabo mwe mwazi ibyo aho ngaho. Ariko ngewe rwose ikibazo mbona rero, iki kibazo ukuntu cyakemuka, umuyobozi irukanamo imbesi rimwe hano. Turashize. Ehe, urakoze. Gusa ndirukanamo nde muri denko? Karyarwo na Benjamin. Ndirukanamo nde de ben karyarwo Benjamin ta. Muyobozi, uvuze ngo iki? Haha. Reka mbwire Satani, reka mbwire. Mwagataha mu myobo mwese mwamisura imwe. Ariko sha uranjisha wa mbwa, kahura nawe, kahura n'icyago kandi ari kugenda kakabobina kabanza kagendera kimwe zataka kagara. Turashize noneho. Umuyobozi wacu, reka mubwire ikibazo kimwe. Mu bintu byose twitanga, amafaranga dutanga, mu bintu byose dukeneye, tugomba kubanza tugashaka amafaranga tukajya kuvuza aka kagabo. Uvuze wanduriwe. Umuyobozi, njyewe ubundi tuve kuri aka kagabo kameze nk'agasazi wagira ngo kasariye mu baturage, ntibabona uburyo bakajyana indera. Ikibazo cyanjye kindi kiragira kiti: ubundi akagabo ngo ni biratangiye kaze ko ntigeze nkabona. Akagabo biratangiye, akagabo biratangiye, akagabo biratangiye, kari hehe kandi kicaye hano? Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ubu rero wagiye urayobora, urayobora ngo nuko akagabo biratangiye kadahari, simare sindi ngaho. Karyasi n'agatwe kaba ufite umunwa nk'uw'umubu, wagiye uziba aho ngaho. Wamumbwira ata wa mukobwa we, tukareba ko yaceceka. Okay, byiza. Ubwo mwese mwemeye gukinga, niba ari amadirishya, niba ari inzugi, niba ari toilette, simbizi ibyo mwafunze kuko ntabwo mubwejagura nk'abafite umunwa. Ni byiza, ngaho dukomereze ku bibazo. Ninde twari tugezeho harya abaza ikibazo? Uwo ni njye, ni njyewe, ni njyewe. Akagabo umenye ko ari njyewe kandi aka kagabo wewe wari wavuze ikibazo cyawe. Ikihe kibazo usigaye ko ari njye bari bagezeho? Akagabo ngabanya umunwa, ni njyewe wari ugezweho. Ase we ntabwo wibuka ko wowe ari njye bari bagezeho bagiye kumbaza ikibazo cyawe? Ni njye bari bagezeho. Inama irangira, umuyobozi arambwira ngo ikibazo cyanjye ngo nyibwire papa. Ni iki kibazo nyine? Genda ukibwire so. Ese hano urabona ari suha? Tubaze muyobozi noneho. Umubajije nkandi, ariko nicyo mfa natwa karya haruguru, karya haruguru usanga zihagazeho ukuntu. Mwagiye mwanza mugatekereza. Urakarya mu nnyo y'ingurube ishaje. Tubaze muyobozi. Tumubaze. Tumubaze. Tumubaze rata muyobo. Ese man, twiruke. Rurimo Satani. Twiruke, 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 twiruke. Rimwe, kabiri, gatatu. Urashize none. Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Ubu yeye.